Itangazo ryihutirwa rimaze gushyirwa ahagaragara na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora bidasubirwaho Perezida Paul Kagame yatorewe kongera kuyobora igihugu cy'u Rwanda. Paul Kagame watanzwe nk'umukandida w'umuryango wa FPR Inkotanyi niwe watorewe kuyobora u Rwanda muri manda y'imyaka igera kuri itanu iri imbere, nk'uko byemejwe na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora yashyize hanze ibya burundu byavuye mu matora Perezida yabaye tariki ya 15 Nyakanga 2024. Amajwi ya burundu yashyizwe hanze agaragaza ko Paul Kagame yatsinze abo bari bahatanye ku majwi 99.18%, bivuze ko yatowe n'abanyarwanda miliyoni 8,822,794. Dr. Frank Habineza w'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda niwe waje ku mwanya wa kabiri n'amajwi 0.50, mu gihe Mpayimana Philippe yaje ku mwanya wa gatatu n'amajwi 0.32%. Amatora yabaye tariki ya 15 Nyakanga aranzwe n'ituze no gukorwa mucyo, nk'uko byemejwe n'indorere zitandukanye zirimo iza Afurika yunze ubumwe zifatanyije n'iza Komesa EU-Komesa, n'iz'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba EAC, iz'umuryango w'ubukungu w'ibihugu byo muri Afurika yo hagati, ndetse iz'ingabo za Afurika y'Iburasirazuba zihora ziteguye, ndetse n'iz'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'Igifaransa OIF. Paul Kagame niwe rero wa mbere ugiye kuyobora u Rwanda muri manda y'imyaka igera kuri itanu nyuma y'ivugururwa ry'itegeko nshinga ryo 2015 ryakuye manda ya perezida ku mwanya ku myaka irindwi ikaba itanu. Kuri iki cyumweru ubwo yakiraga bamwe mu bagize uruhare mu migendekere myiza y'ibikorwa byo kumwamamaza matora, Paul Kagame yavuze ko igisigaye ari ugushyira mu bikorwa ibyo yemera abaturage yamamaza. Ati "Ubushize nababwiye ko igikorwa cy'ingenzi tumazemo hafi kwezi cyagenze neza, hasigaye ibiri imbere by'umurimo ati byo gukora, ndetse dushakamo imbaraga nyinshi cyane zirenze izo tumaze gukoresha mu bikorwa turangije, ariko sinshidikanya ko nabyo bizashoboka kandi bizoroha bitewe n'ubushake imbaraga n'uko u Rwanda rwacu rwanyuze muri byinshi mu bibi biriya ati bihora bigaruka mu bitekerezo byacu mu byo dukora byose ko u Rwanda rutasubira mu byo twanyuzemo." Nyuma y'itangazwa ry'ibyavuye matora ku buryo bwa burundu, muhango wo kurahiza perezida watowe ugomba kuba bitarenze iminsi 30. Itangazo rero riturutse muri Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Hanyuma dukomeza n'andi makuru, abantu bose bavuga ko bagize opposition, ni ukuvuga batavuga rumwe n'ubutegetsi, ati ibigambo gusa, akaba ari amagambo ya senateri Vodwize Imana. Senateri Vodwize Imana atangaje ko abantu bose bavuga ko batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda bagendera ku magambo adafite ishingiro, bituma inshuro nyinshi cyane bisanga mu byaha bibaganisha mu guhanwa n'amategeko. Kuva muri Kamena kugera muri Nyakanga 24, ubwo Abanyarwanda biteguraga amatora ya Perezida wa Repubulika n'abadepite, hari benshi biyita abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda bakajije umurego mu kugena imigendekere yayo, bavuga ko mu Rwanda nta demokarasi iharangwa. Senateri Vodwize Imana abwiye RBA ko abenshi bavuga ko batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda bisanga bakoze ibyaha kubera urukuta rw'ibyagezweho ku buyobozi bwa Perezida Paul Kagame. Ati "Perezida Kagame n'umuryango RPF Inkotanyi uhora umutangaho umukandida, usanga barafunze inguni zose ku buryo umuntu wese ugomba gukora opposition hano isanga mu byaha byanga bikunda. Aba bantu rero bose ati bakubwira ngo batavuga rumwe n'ubutegetsi, bamwe bafite ibintu by'ibigambo ngo Kagame yarashe indege Ingabire Victoire baramufunze, banize urubuga rw'abavuga batavuga rumwe n'ubutegetsi, itangazamakuru ryigenga, amashyaka ya politiki yabujwe gukora." Yakomeje avuga ko niba umukandida bashaka ari Paul Rusesabagina cyangwa Ingabire Victoire, ati "Nabonye hari n'abavuga ngo Diane Rwigara, ati rwose Abanyarwanda niba bamubona u Rwanda rwaye barwana na Diane Rwigara sinzi." Mwanditsi akaba n'umunyamakuru w'Umufaransa Maria Maragardis aherutse kubwira France 24 n'ikimakuru cya Faransa ko abona ibyo Ingabire Victoire avuga ko atavuga rumwe n'ubutegetsi byarataye igihe, kuko nta cyerekezo kizima agaragaza. Ati "Ingabire mbona ari utavuga rumwe n'ubutegetsi wahise kurusha uko yaba wazaza. Abantu ntibakwiye kwibagirwa ko uwo mugore yari umwe mu bagize imitwe igizwe y'abakoze Jenoside. Ati "Nyuma Jenoside yifatanyije nabo nayo agamije gushinga imitwe ya politiki, yagiye mu nama z'iyo mitwe, ndetse inzobere za Roni zamutanzeho raporo ko 2009 yagiye yohereza
amafaranga inshuro nyinshi cyane ayanyujije kuri Western Union abarwanyi yo ku mipaka y'u Rwanda bagamije gukuraho ubutegetsi. Yageze mu Rwanda muri na 10 ikintu cya mbere yakoze n'ukujya kuri gutsa rwa Jenoside rwa Kigali ruri ku Gisozi ahita avuga ko yakenewe kuhajya hibukwa na Jenoside yakorewe Abahutu, navuga ko akigendana ati yongenga bitekerezo y'ivangura rishingiye ku moko ubuyobozi buriho ati ubu bwagerageje gukuraho ukavuga ko mu Rwanda nta moko agomba kubaho. Madame Ingabire Victoire yakatiwe igihano cyo gufunga imyaka 15 nyuma guhamwa n'ibyaha birimo kugambanira igihugu agamije gukibuza umudendezo no gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Shem Safazi Harerimana yatangaje ko abiha gukerensa amahitamo y'Abanyarwanda ari bagashaka bo hake ababuze aho bamenera mu miyoborere y'u Rwanda kuko bamenyereye kuyoborera mu bayobozi bishyiriyeho. Yatanze urugero rwo mu matora 2023 aho babaruraga amajwi Musanze, umwe mu banyamahanga bari bahari agasuka amarira kuko Paul Kagame yari gutsinda kandi hari uwo Faustin Twagiramungu amahanga yari yateguye ati yaranashoyemo akayabo ngo yemamaze ati icyo bashaka ni wa muntu utavuganwe n'ubutegetsi ubyuka ugasanga yamenaguye ibirahure yatwitse mu modoka abantu bahunze Abanyarwanda. Rero ati mwaka wa 1994 aho twageze turahazi nta numwe wakemera ko ibyo bigaruka. Abanyapolitike babaye mu buyobozi kuva mwaka wa 1994 Jenoside yakorewe Abatutsi imaze guhagarikwa na RPF Inkotanyi bagaragaza ko Abanyarwanda bakwiye gukomeza kubakira ku bimaze kugerwaho bagasigasira imiyoborere yatumye igihugu kigira amahoro ndetse n'iterambere. Uko abivuze nitwa Munyakazi Sadate, aba ijambo rya mbere nshaka kukubwira ni uko tugukunda. Turagukunda kugera ubwo twaretse inyuma yacu ibyo twari dufite byose kugira ngo tubane nawe mu gikorwa twishimira kandi twumvaga ko gikenewe cyane. Twahagurikiye Musanze tujyana ibyo dufite byose kugira ngo tubane nawe. Reka mpere ku cyantangazaga, njye nari nzi ko ari njye ugukunda njyenyine kuko numvaga hari ari njyewe, ariko naje kubona ko nibeshye ahubwo Abanyarwanda twese turagukunda. Ibi nabihamiriza yuko igihe twabaga tugeze kuri site twarabyinaga tukishima tukagutegereza kandi twishima. Hejuru y'indereko iyo wajyaga kuza aba bahanzi babaga babidufashamo hari indirimbo zikomeye baririmbaga, ariko iyo wageraga ndagukumbuye cyane twese twajyaga ibicu. Kandi ibi byaberaga kuri site imwe wagera no ku yindi mu gitondo cyangwa nyuma ya saa sita tukaba tugukumbuye tukifuza kongera kukubona tukabyina cyane kandi twishimye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngewe Munyakazi Sadate mukunda byimazeyo, nkunda umuryango wawe kuva kuri nyakubahwa First Lady ndetse n'abana babyaye. Uru rukundo umuntu aruguze ntabwo yarurondora ngo rurangize, ariko nkundira subira inyuma gatoya. Mu 1994 ubwo hagarikaga Jenoside yakorerwaga Abatutsi nari mfite imyaka 12, yari umwana muto, yari wa mwana wari ufite umuryango. Papa umbyara yari umwarimu na mama umbyara yari umwarimukazi. Ntabwo bagiriye amahirwe muri iki gihugu yo kuba barenga aho ngaho, si uko bari bafite ubushobozi buke, yewe si n'uko bari babuze ubwenge, kuko mama umbyara yari yabashije kwiga kugera mu gihugu cy'Ubudage